Amakuru agezweho nuko Uwera Jean Maurice yagizwe umuvugizi wa guverinoma wungirije. Inama y'abaminisitiri yateranye kuri 28 Mutarama 2026 yagize Jean Maurice Uwera umuvugizi wa guverinoma wungirije, asimbuye Alain Mukurarinda witabye Imana muri Mata 2025 azize uburwayi bwo kuhagarara k'umutima. Muri Gashyantare 2025 nibwo Uwera Jean Maurice wamenyekanye nk'umunyamakuru w'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru mu Rwanda RBA, by'umwihariko mu biganiro nka Waramutse Rwanda n'amakuru ya televiziyo y'u Rwanda. Byavuzwe ko yahawe akazi ko kuyobora SKFM. Uwera Jean Maurice amaze imyaka 14 mu itangazamakuru, aho afite inararibonye bijyanye no gutangaza amakuru no mu bijyanye n'itumanaho, akabifatanya no kuba inzobere mu bijyanye n'itangazamakuru ryo mu Rwanda. Mbere yo kugirwa umuyobozi wa radio ya SKFM, Uwera Jean Maurice yakoze imirimo itandukanye muri RBA kuva muri 2016, harimo gutangaza amakuru kuri televiziyo, umuyobozi wa Magic FM n'ibindi. Uwera Jean Maurice yatangiye umwuga w'itangazamakuru muri 2011 akora kuri Flash FM and TV, nabwo ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'ibiganiro n'amakuru. Uyu munyamakuru kandi wabaye umuyobozi afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu itangazamakuru n'itumanaho yakuye muri ICK cyangwa se Institut Catholique de Kabgayi mu magambo arambuye.